Rwanye mubyihore, nimubimbaze, muzabanze mushake, ubundi murambaze ikimwebwe, muzabanze mushake. None se Vestine, aka kanya bigenze bite? Kandi nyuma yo gusiba amafoto yose afite aho ahuriye n'umugabo we yose, ahise yandika amagambo atunguye abantu benshi cyane agira ati: "Uyu munsi ubuzima mbayeho ntabwo ari bwo buzima nahisemo, mbayeho nabi kandi sinari nkwiye ibi. Gusa nafashe icyemezo kibi mu buzima bwanjye, ariko ni byiza. Imana yemerera ibintu bimwe na bimwe kubaho kugira ngo dushobore kwiga. Ubu nize byinshi, ubu nta muntu uzongera kumbeshya ngo arimbure ubuzima bwanjye. Umugabo uzakurikira nahisemo kubana nawe, nzabanza kumumenya neza, menye umuryango we, ndetse menye byose kuri we, kuko kuri ubu nta muntu uzongera kunkoresha ukundi." Vestine yanditse aya magambo atunguye abantu benshi cyane nyuma y'uko mu kwezi kwa munani tariki 5, ubwo hashize amezi 3 yonyine, tariki 5 ku kwezi hari hashize amezi 5, aribwo yakoze ubukwe we n'umugabo we Idirisa Jean Luc, mu gihe tariki 15 mu kwezi kwa mbere uyu mwaka aribwo bari basezeranye imbere y'amategeko. Mbibutse, icyo gihe n'igikorwa bari bakoze mu ibanga rikomeye cyane, ndetse babihishe abantu ndetse n'itangazamakuru, gusa biza kurangira bigiye mu itangazamakuru bitunguranye, biza kurangira nabo bemeye kubishyira ku mugaragaro, biraba ibyuya. Ko Dore ka mwana wanjye, ntuzashaka ukiri muto cyane, uzaba uretse. Oya reka, mwa bantu, mumeze mubyihorere. Dore ukasaza baretse. Namukubita. Igo. Namukubita, nafata inkoni nkamucira, aramutse ajya ashatse akiri muto cyane cyane. Wese ukorera ukiri mutoya. Oya, ngewe reka, umugambi w'Imana ntawamenya. Wese umugambi Imana ubaye nk'uwa Oya, Mana yanjye. Kujya kure. Mana. Wowe ukunzi nagenda nkiri muto kujya kure. Oya mwa bantu, ariko gushaka ukiri muto ni byiza, ariko nanone uri kumva. Harimo izihe mbogamizi gushaka ukiri muto? None mama ndamwe, mama wanyohereza Dorcas, ndabatanga muri babiri. Basa nagize amahirwe anyohereza agasaza kanjye, nta amashuri ahita afungura. Imana yanjye. Nabazaga kunsura, bagenda ngasigara ndikurira, nkavuga ati: "Ma nsigaye njye." Ibaze ko nubatse. Ntabwo ndize, genda urukumva. Oya, ntabwo ndize. N'abavuye he, Mana? Iyo nsetse ndarira, ntabwo ntabwo ariko mba mbabaye, ntabwo mba mbabaye. Nimbe nawe yasetse ararira, we guseka uba ubyitondeye. We yasetse hari ahantu aca, hari ahantu aca. Ntabwo mbi nahumura. Hari icyambujije guseka. Uretse guseka udasarara sha, dufite igitaramo. Ibintu by'urugo rwanjye mu Amakuru ariho n'ubundi arahamya neza ko Vestine ndetse na mugabo we ari we Idrissa Ouattara bashobora kuba bari ku musozo wo gutandukana, ndetse muri makeya ikigiye gukurikiraho ari uguhana divorce hagati ya Vestine ndetse na Idrissa bari bamaranye amezi 2 bashyingiranywe, byaba byemeranyijwe n'amategeko ndetse no mu bukwe muri rusange.